Association ni kiye uyo mukuru wa no mukuru we no mushikiwe mugende yabi sawa aha ikibazo cyawe yewe namye kera vuga ngo ndashaka kujya mu Islam yego abantu bakagomye bagenda bancineke yego aha abisilamu ngo nabantu babi ngo nabantu ngo bizera myuka mibi yego ariko na nisa abo nigeze nchiki ndeje kuko navuze ngo byanze bikunze acha komisa byanze bikunze byanze bikunze ngomba kuzajya mu idini rya Islam Uri tayari kuba mu Islamu kabisa kuko namye mbyifuza kuva cyane.